The Zoom TV 24 kanda aho hatukura handitse subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video utasanga handi. The Zoom TV 24. I've also had people come to me and warn me and say, President, Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatangaje ko hari abantu bigeze kujya kumureba bamubwira ko akunda kunenga ibihugu bikomeye ku isi bityo ko yishyira mu byago byo kuzicwa, ariko we abasubiza ko n'ubundi aho kubaho mu buzima bw'ikinyoma byarutagapfa. Perezida Kagame yabigarutseho kuri itariki ya 7 Mata 2025 mu muhango wo gutangiza icyumweru cy'icyunamo n'iminsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 31 Jenoside yakorewe Abatutsi wabereye ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi. Perezida Paul Kagame yavuze ko iyo Abanyarwanda bagaragaza icyizere cy'uko Jenoside itazongera kubaho mu Rwanda bitavuze ko abayigizemo uruhare cyangwa se ababashyigikiye baretse umugambi wo kurimbura u Rwanda kuko bahora bagerageza icyatuma barukuraho. It will not happen again just because ati ntibizongera kuko hari abantu bazahaguruka bakarwana. Ntabwo ari ku bushake bw'abantu bake bifuza ko dushiraho iki gihugu kikavaho. Ni gute abantu bakwemera ko bibaho? Ni gute abantu batahaguruka ngo barwane? Perezida Paul Kagame yahamije ko igihe umuntu adahagurutse ngo arwane n'ubundi biba bivuze ko agomba gupfa. Ariko ufashe iyambere akarwana aba afite amahirwe menshi yo kurokoka kandi akabaho neza mu gihe kiri imbere, ubuzima bufite agaciro nk'uko bikwiriye. Ati kuki ntagerageza guhaguruka nkarwana, wenda wagira amahirwe ukarokoka ukabaho ubuzima bwawe aho kubireka ukareka abantu bakagufata nkaho kuba uriho ari impuhwe bakugiriye. I've also had people come to me and warn me and say, President, yavuze ko hari abantu bajya bamusanga bakamutera ubwoba bamubwira ko nakomeza kunenga mu ruhame abayobozi b'ibihugu bikomeye bizarangira bamwishe. Aha yagize ati hari n'abantu baza kuntera ubwoba ngo uravuga cyane ukanenga abayobozi b'ibihugu bikomeye bazakwica. Bivuze ko ari abicanyi, ariko narabasubizaga nti niba ndaha ngo nemere ko ibi bibaho n'ubundi sinaba nibara nkaho ndi muzima, nahitamo gupfa aho kubaho ubuzima bw'ikinyoma, kwishushanya ubuzima bwanjye bwose ku wundi muntu n'ubundi sinaba ndiho. Kuki ntapfa mpangana? Banyarwanda, kuki mutapfa murwana aho gupfa gutyo gusa ugapfa nk'isazi? Kubera iki? Perezida Paul Kagame kandi yavuze ko Abanyarwanda n'Abanyafurika badakwiriye kwemera kubaho mu buzima bwo guteshwa agaciro, ahubwo bagomba kubaho bahangana. Nkaha yagize ati ubutumwa bwanjye ku bandi Banyafurika babaho gutya buri munsi bateshwa agaciro bakabyemera bagasaba, ntabwo nasaba undi muntu kubaho. Tuzahangana, nitsindwa nzatsindwa, ariko hari amahirwe menshi ko iyo uhagurutse ugahangana uzabaho kandi uzabaho ubuzima bufite agaciro ukwiriye. Perezida Paul Kagame yavuze ko ibihugu byinshi bikomeye bigerageza kurwanya u Rwanda bishyigikiye aho bifite inyungu, ariko rugomba gukomeza kubaho uko rushaka. Nkagira ati tugomba kubaho ubuzima bwacu, tugomba kubaho uko tubishaka, tugomba kubiharanira. Kandi nzabibwira buri wese mbona nkubone ngo aragapfa naza yibwira ngo ndagufatira ibihano. Iki
uragapfa, ufite ibibazo byawe, genda ubikemure undekere ibyanjye. U Rwanda ruherutse guhagarika umubano n'Ububiligi kuko bwafashe uruhande mu makimbirane ari mu karere kujya ku ruhande rubangamiye u Rwanda, kandi Ububiligi bugakwirakwiza ibinyoma kugira ngo hafatwe ibyemezo bibangamiye u Rwanda, ariko byose bigamije no guhungabanya umutekano w'u Rwanda ndetse n'akarere. Uretse kuba yavuze bamutera ubwoba bavuga ko bazamwica, Perezida Paul Kagame yanavuze no kwiterabwoba ryashyizwe kuri Minisitiri Bizimana kubera amateka ya jenoside yavuze. Perezida Paul Kagame yagaragaje ko hari igihugu kigeze gukanga Dr Bizimana Jean Damascene umaze igihe ashyira hanze ubushakashatsi ku ruhare rw'amahanga muri jenoside yakorewe Abatutsi n'ivangura ryaranze u Rwanda mu myaka yashize. Icyo gihugu ngo kimubwira ko atazongera guhabwa viza ndetse n'ibindi byinshi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbashimiye umwanya mu mpaye w'ikiganiro k'uyu munsi wo kuzirikana jenoside yakorewe Abatutsi. Dr Bizimana asanzwe ari Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu, n'umwe mu badahwema kwandika kuri jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 no kugaragaza hamwe mu mateka yayo abantu batazi, cyane cyane ajyanye n'uruhare rw'amahanga yayigizemo. No kuri uyu wa mbere ubwo hatangizwaga ibikorwa byo kwibuka ku nshuro 31 abishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, Dr Bizimana numwe mu batanze ikiganiro cyakurikiwe n'abarimo Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na Madame Jeannette Kagame. Ikiganiro cya Dr Bizimana cyagarutse ku ruhare rw'Ububiligi mu mateka ashaririye y'u Rwanda yagejeje kuri jenoside yakorewe Abatutsi. Isuzuma ry'amateka ngiye kunyuramo mu nshamake rirerekana ko nta gihugu na kimwe ku isi kimaze imyaka 109 gisenya ikindi nk'uko Ububiligi bubikorera u Rwanda kuva bwagikoloniza. Byatangiye mu 1916 Ububiligi, Ubudage n'Ubwongereza bumvikana kugabanya imbibi z'u Rwanda rwari rwaraguwe n'abami Ruganzu wa kabiri Ndoli hagati y'1600 n'1623 na Kigeli wa kabiri Nyamuheshera hagati y'1648 n'1692 bageza u Rwanda muri teritwari za Masisi, Rucuru n'ahandi. Hakurikiyeho amategeko akakaye harimo iryo kuwa 21 Werurwe 1917 ryashyizeho ibihano by'ikiboko, n'iryo kuwa 26 Nyakanga 1925 ryambuye u Rwanda ubusugire bwarwo, ndetse n'irindi ryo kuwa 11 Mutarama 1926 ryemeje ko u Rwanda ruzagengwa n'amategeko ya Kongo nayo yashyirwagaho n'Ububiligi. Aya mategeko yateye u Rwanda akarengane anacamo ibice Abanyarwanda. Mu mwaka w'1924 n'1946 Ububiligi bwagiranye amasezerano n'umuryango w'abibumbye yateganyaga kugeza u Rwanda ku ngingo 3 zikurikira. Iya mbere, ubwisanzure bwa politiki, ubukungu, imibereho myiza n'iterambere ry'uburezi, kwigenera ibikwiriye Abanyarwanda bakayobora igihugu cyabo ubwabo, kubahiriza uburenganzira bwa muntu nta vangura rishingiye ku bwoko, igitsina, ururimi cyangwa idini. Ntibyakozwe, ahubwo Ububiligi bwinjije irondabwoko mu Banyarwanda nk'iryari iwabo hagati y'Abaframa n'Abawalo. Hatangizwa impinduramatwara hagati y'1926 n'1932 ryayobowe n'Ababiligi babiri, Voisin na Morteran. Umwami Musinga yarabirwanyije bamucira Kongo. Tariki 12 Ugushyingo 1931 bimika umwana we Rudahigwa nyuma y'iminsi 4. Kugira ngo ashobore kuyobora, Rudahigwa yahisemo kutarwanya abazungu. Arabatizwa mu mwaka w'1943 anegurira u Rwanda Kristo umwami mu 1946. You know, this Bizimana who was telling you this whole history, by the Bizimana, if you could Nyuma yacyo Perezida Paul Kagame yasabye Dr Bizimana kumusangiza ibikubiye muri iyi nyandiko ndetse akayigeza no ku bandi benshi. Perezida Kagame yagize ati, Bizimana, iyaba washoboraga gushyira ibyo byose hamwe ubundi ukabisangiza inshuti zacu natwe twese, ndashaka iyo nyandiko, ariko ntekereza ko ukwiriye no kuyiha inshuti zacu. Perezida Paul Kagame yavuze ko iyi nyandiko ari ingenzi nubwo isi idaha agaciro ukuri n'ibimenyetso.
yakomeje abwira abari bateraniye andi makuru kuri Bizimana yigeze gushyira hanze maze igihugu cy'amahanga gitangira kumwibasira. And I was saying this because this Bizimana made another presentations another time that involved the same people he was talking about. Ati navugaga ibyo kuko hari ikindi gihe Bizimana yatangaje ibindi bintu bigaruka kuri aba bantu n'ubundi yavugaga. Aha yavugaga Ababiligi. Umunsi ukurikiyeho abantu bavuye muri ambasade bajya kumutera ubwoba, bagiye kumureba. Ubundi butumwa bunyura muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. Ntabwo ari uko ibyo yavugaga atari ukuri, ahubwo nuko yagerageje kuvuga ukuri. Perezida Paul Kagame yakomeje avuga ko batangiye kumutera ubwoba, bamubwira ko atazabona visa zo kujya ahantu hatandukanye. Amaso ku maso, umuntu wavuye muri ambasade yateye ubwoba minisitiri wacu. Aha Perezida Paul Kagame yavuze ko biteye isoni kumva abantu bo muri ambasade bashobora kwibwira ko bari hejuru ya minisitiri. Ntabwo ibyo yavugaga byari bihabanye n'ukuri cyangwa ibimenyetso dufite ngo bamubwire ngo kubera iki watangaje ibinyoma. Oya, baravugaga ngo byaba ari ibinyoma cyangwa ari ukuri, kuki wabivuze? Iyi niyo si tubamo, ariko tugomba guhangana nayo kandi tuzabikora. Ntabwo ari ibintu byo gushidikanyaho. Muri iki kiganiro Minisitiri Bizimana Jean Damascene yagaragaje ko Ububiligi bufite uruhare rukomeye mu mateka asharira y'u Rwanda yagejeje kuri jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Yashimangiye ko mu myaka 109 nta gihugu na kimwe ku isi cyashotoye ikindi nk'uko Ububiligi bumaze igihe bubikorera u Rwanda. Aha yavuze ko jenoside yakorewe Abatutsi yaturutse ku bukoroni bw'imitsirondabwoko ryatumye jenoside itekerezwa igakorwa amahanga arebera. Has been turned into a problem of minerals. Mu ijambo rye kandi Perezida Paul Kagame yavuze ko u Rwanda rutiba amabuye y'agaciro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ashimangira ko iyo rubikora ruba rukize nka bimwe mu bihugu birushinja kuyiba. Nabyo bigarutseho kuri uyu munsi ku itariki ya 7 Mata 2025 ku munsi mpuzamahanga ngarukamwaka isi yose yibukaho jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yahitanye abarenga miliyoni mu mezi 3 gusa. Umukuru w'igihugu yagarukaga ku bihugu bifatanya na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kuyobya uburari ku bibazo bibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bikavuga ko ikibazo nyamukuru ari amabuye y'agaciro. Byirengagije abanyekongo bimwe uburenganzira bwabo, bamwe bakicwa bakagirirwa nabi, abandi bakaba impunzi mu karere imyaka myinshi. Ati iyo ibyo muvuga by'amabuye y'agaciro biza kuba ari byo, ntabwo tuba dukeneye ayo mafaranga yanyu habe na busa. Muduha ubusa nyuma mukaza mudutoteza. Iyo niyo si iri hagati y'ahashize h'umwijima no mu bihe by'ubu birangwa no gutoteza abandi. Perezida Paul Kagame yagarutse kubiyita amatsinda y'inzobere, yivuga imyato ko ari abantu basobanukiwe iby'akarere k'ibiyaga bigari. Ashimangira ko ikibabaje ari uko bamwe muri bo bafite aho bahuriye n'ayo mateka. Nkaha yagize ati ikintu cyose kijyanye na jenoside ndetse n'ingengabitekerezo yayo, aho abantu barenga miliyoni bishwe, abantu bagihinduyemo ikibazo cy'amabuye y'agaciro. A problem of minerals. It's okay. Let's imagine. Reka tuvuge ko ari ikibazo cy'amabuye y'agaciro ubu. No muri 1994 se cyari ikibazo cy'amabuye y'agaciro. Na yahe mabuye y'agaciro twari turi kurwanira aha? Na yahe mabuye y'agaciro? Just imagine. Which minerals? Second, if it were to be minerals,
umukuru w'igihugu yavuze ko ari ibihugu bishinze ibirindiro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, akibaza impamvu byo bidashira amanga ngo wenda bivuge ko u Rwanda ruri kujya gushaka amabuye nabyo bihora bishaka umunsi ku wundi. Ati kuki mudahaguruka ngo mushira amanga muvuge muti u Rwanda rwavogereye ubusugire bw'ubutaka bwacu twahanze ndetse rurangamiye amabuye natwe turangamiye mu burasirazuba bwa Kongo, kuki mudashira amanga umwemera ibyo? Why don't you be brave enough to admit that? At least to say that. Minerals? If what is the allegations, if these allegations umukuru w'igihugu kandi yavuze ko ibitarishe cyangwa se ngo bihanagure abanyarwanda mu myaka 31 ishize ubu byabakomeje ndetse bibategurira guhangana n'ibishobora kubahungabanya. Ati nukuri shaka kubizeza ko we will not die not fighting like last time. Ntabwo tuzapfa, ntabwo tuzareka kurwana nk'uko byageze mu bihe byashize, nk'uko byagenze mu bihe byashize. Kurwana ntabwo bivuze kuvogera ubusugire bw'igihugu cy'uwo ari we wese, nta nubwo ari no gushaka iby'abandi bitari ibyacu. I beg all these Rwandans, we should be itching for a fight. Ndasaba abanyarwanda ko tugomba kurwanya uwo ari we wese wazaha agashaka kuvanga ibintu, ndetse ntekereza ko hari benshi biteguye ibyo. Perezida Paul Kagame kandi yasabye inshuti z'u Rwanda n'abafatanyabikorwa barwo ko badakwiriye kumva nabi u Rwanda ndetse ngo barufate uko bishakiye kuko rwahuye n'ibikomeye bihagije. Kuri iyi ngingo ni kenshi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagiye yihunza inshingano zayo zo kubanisha abanyekongo, ahubwo ikagira uruhare mu bwicanyi bukorerwa abaturage bayo bavuga ikinyarwanda by'umwihariko abatutsi.